Amashyi menshi cyane, twakire Salisa. Imirimo yawe Mana rwose irahebuje, ibyo ukora byose Mana rwose birahebuje. Imirimo. Imirimo yawe Mana rwose irahebuje. Ibyo ukora Mana. Ibyo ukora byose Mana nabyo we rwose birahebuje. Nicyo kigutera. Imirimo yawe Mana rwose irahebuje, ibyo ukora byose Mana rwose birahebuje. Aha, muracyocya motuzi, cameraman ari he? Ni ukuri mureke mbabwire, mumfate ifoto nziza. Ushize mwaramfotoye zameze nk'igikeri. Ibintu bya naho ndajyayo babanze bamfote, mumbwire mfate postere nziza. Ibintu byo kungira nk'umusundwe babwegetse, ibyo se ni ibiki? Aha. Rata bababwiye ko ndi umwadeperi, ba muri komite y'urubyiruko. Perezida wacu yaravuze ngo agiye gushaka, noneho aravuga ngo azashaka umwe mu bagize komite. Birumvikana twese kwitwararika kugira ngo abe ari wowe azatwara. Noneho nza guperereza, nkurura amakuru ko akunda abakobwa bafite fosete. Noneho ndagenda nyine, sinzi ukuntu ndi kuri YouTube, mbona akantu k'ukuntu ushobora gukora agasiporo ukazana fosete. Ndagenda ndayikora, nisiga utuvuta ngo urimasa, ukipfuka, ugapfukaho akantu, ukaryama, ukabyuka zaje. Ndabikora, ndipfuka, ndaryama, mbyutse aho kugira ngo haze fosete nsanga haje amabinga. Nicyo kinduta mama we. Njya kwa muganga, ndamubwira ko nakoze siporo izana fosete nkazana amabinga, bimeze bite? Arambwira ngo iyo wakoze ntabwo izana fosete, izana amabinga. Kandi ndamubwira, aramvura nyine, ariko ntizaza nyine, nsubira uko nari imeze. Ariko iriya ndirimbo ivuyemo, Musabwa si we wayicuranze? Musabwa niwo muntu ujya ucuranga nkumva umusatsi wanjye ubaye irende. Nkiva kwa muganga nahise mpitira mu butayu kugira ngo nsenge perezida abe ari njye wahitamo. Ndasenga, ntashye nsanga harimo missed call nyinshi, yampamagaye yambuze. Ndavuga ha, amasengesho yanjye yakoze. Noneho ajana yanjye abakobwa twararushye, ahubwo nshaka amazi. Nta muntu ufite amazi? Ni ukuri ndumva mfite umwuma wa mbanze nsomeho da ntagagarira imbere yanjye, kandi hano harimo abasore bari single. Mundebe neza, mubifateho umwanya. Iki? Noneho nsanga yampamagaye, mpita muhamagara, ndamubwira nese perezida ko wampamagaye ukambura? Arambwira inshuti yanjye, bimeze bite? Nk'umuntu w'inshuti yanjye. Ndakwibutse, ni wowe nahisemo uzaba uhagarariye abatetse ejo, mfite urukiko. Ubu wajyayo? Abahanga bategereye ngo amashyari, ngo ibiki. Ariko abantu bize entrepreneur, hari akantu entrepreneur. Narize mfite 6 yanjye. Umva nkubwire, iriya kanzu y'inibije igaca hano gutya, hano nta kuboko kuriho, hano kuriho, yaraje irahitinga. Nanjye ndibaza nk'umuntu wize entrepreneur, harimo innovation, creation, nanjye wazakereya isutiye itwikira hano, hano ikahareka. Aha harimo abashoramari, buriya mwabyumvishe. Niba mwumvishe mfite mind, mwahita mungenderera. Mfite umuhungu dukundana arambangamira, tubaye turi kumwe muri iyi minsi, ntabwo twari twakundana neza, hatagira abasore babibona nabi. Muhumure, ndi single sha. Umva, arambangamira, akunda ibintu byo kwarura bike. Iyo tugiye mu kirori arambwira ngo arura duke nk'umuntu w'umusitari, ngo ntiwikoze isoni, ngo warure salade ufate n'amazi. Noneho ejo bundi twagiye mu kirori, ejo bundi kubera dukunda gutahana ibirori, nagize amahirwe mbona agaporoti, ndataha ikirori njyenyine, ubwo birumvikana ntago yari bumbangamire. Ndavuga ha, ndaza gukuramo esheke, utuntu ntariye, ndaza kwarura uko nshaka nisanzuye. Ndagenda ndarura bife, sinasimbuka bife n'ibindi, ndarura isahani imera gutya. Ndangije ngeze maze kwarura nyine, cyangwa chéri wanjye niwe uri gushyiraho amafoke. Ladies and gentlemen, I'm going. Put your hands together for my going.